Ndabashimiye cyane mwebwe umuryango wo kwa Hasani ndetse n'umuryango wo kwa mama w'Abasani. Urumva ko ayo mazina agendanye. Rero nk'uko mubizi, uyu munsi ni umunsi w'inama y'ubukwe bw'uyu muhungu ndetse n'uyu mukobwa. Uyu ni James, abatazi n'uyu mukobwa ni Fofo. Rero uyu munsi ni inama y'ubukwe bwabo. Ndizera neza yuko abantu mwamaze kuganira ku bintu muza uko muzabana, uko muzabana, ibintu byose mwagiye mubikora fresh. Nizere murabona inama yari yitabiriwe n'abantu benshi, ariko kubera ko aba bantu batatanze amafaranga, tayari abantu bagize iki? Bapowe, bamwe mu barisubirirayo. Rero ikintu tugiye gukora ni ukumva ku ruhande rw'umubyeyi w'umupapa n'umubyeyi w'umumama, tukumva niba ndetse n'abavandimwe ndabona mwitabiriye. Aba bantu ndakeka n'ubundi bakwiye kubana nk'uko n'ubundi bakundanye, nta muntu ubizi. Niyo mpamvu mugomba no kubareka bakibanira. Rero ku ruhande rw'umukobwa, umukobwa niwe ugiye kutubwira ukuntu ubundi zino gahunda baziteguye, we n'umuhungu ukuntu babiteguye, ndetse na papa w'umuhungu arahari, baraza kutubwira. MC, njye niyumvishaga ko uwo mukobwa atarongorwa n'uwo muhungu. Uranyumvira, natandongora se azandongora? Uranyumvira iriya mbwa? Yego rata chérie, iriya mbwa ninakurongora uzarongorwa na se. Nturunguta nabi. Icyo kunywa kiri hehe? Icyo kunywa se ukanywa inzoga wa kigoryi? Reka nkubaze. Wowe ubundi nkandi, wowe nkandi wananze hano, nkandi wananza, reba nk'irane bubugwishije wanjije. Uyu musozi mutuye gute? Undi Wa gicucu, ujya ugabanya ubugoryi, urumva? Hindura ajya he? Ariko wa musaza, umva twumvikane, urimo uraza wumvikane, ujya ureka kwanduranya. Ariko wa gisaza, wajya ureka gusaza wanduranya. None uri no mu bugambo bwinshi. Kandi akarusho waje no kuronga. MC, hari ibyo twirengagije. Reba nk'uriya mukobwa, za ndangagaciro barekanye mu nama y'ubukwe. None Ntabwo bari byo. Nibatamurongora azirongora. Sibyo sera? Umuntu uri kwa sebukwe yitwara kuri Mumureke yivugiye imyaka amaze. Ni Ntabwo umurenge bera, ntabwo ari byo. Njyewe muranyihanganira, ntabwo iyi nama nyiyikoze, ndagenda byihutire. Ahe ngani mushishike dukomeze. Ase ubundi no musaza mu buzima busanzwe nta kibazo agira? Yabize yatutubikanye, wagira ngo noneho yatera umusozi wa biruhanya umwe bavuze. Ubu uyu musaza nta sida arwaye, ubu ibyumviro byose yabize, ubu byumviro nta mahoro. Utaba wavuye mu rugo uje gupfira aha ngaha. Ndumiwe, ndongeye ndumiwe. Uzi ko abakobwa b'iki gihe nta muco bakigira? Ubu niwe ugiye kuba umukazana wanjye? Mwana we, uramenye uyu we niwo mugira umukazana. Urumva ukuntu bibaho ukasura ubukwe. Umva nkubwire viye, ucungane n'amagambo uri kuvuga. Ubundi kwanza vuba. Wa mukobwa we, nubwo wari inshuti yanjye, uriya mugabo ntabwo wari umukwiye pe. Aha, icecekere baby, mureke yirongorerwa, iryo ni ishyari ry'abakobwa. Ese ibyo biryo birebe ko numva hano hantu nta biryo birimo guhumura, ko numva nabyora? Ubundi ubukwe buba gute nta biryo bihari? Icyakuzanye ni indasa. Ubundi ninde wakibwiye ko hano twaje mu bukwe? None se baby, niba hano atari ubukwe, habaye? Hasi mwana, niba ushaka kwica umugongo. Umva nkubwire viye, uramutse uriya mukobwa namurongoye ntabwo wakongera kurara mu rugo. Urumva ubugambo buzanye mu bukwe nta n'isoni kirabora. Ariko mwana we, kuki abana b'iki gihe? Reka nkubwire, dusubira mu bukwe ukazana ubugoryi, ndahita nkujidura, noneho ndakujidura imbere y'abantu musebye. Mwana, urareba uriya Uriya mukazana, mukazana. Amagambo wambwiye ugiye kuzanutisha amagambo y'uriya mukazana. Uriya mukobwa umukeneye ibiceri, aranashaje kandi ubyibuke njye yaramfatiranye, ariko ibyo njye ntabwo byitaho, ndashaka ibiceri. Natanyubahira mu bantu se azanyubahira nde? Ariko mwana wa, ko ushaka kunca umugongo? Umva nkubwire viye, buriya bwo uri kuzana uriya mukobwa, ndamutse namushatse ntabwo wakongera gusubira mu rugo. Ariko mwana, urashaka kuzanutisha umukazana ubonye amagambo ambwiye mu nama y'ubukwe? Reka nkubwire, uriya mugore njye namushatse nshaka ibiceri. Urabona arashaje, yendaga kungana nka mera atari yapfa, ariko ibyo ntabwo mbyitaho, ndashaka ibiceri. Mwana ntiwashaka ibiceri rwose, ariko tugomba gushaka umuntu ufite umuco. Atinyuka mbwire amagambo angana kuriya mu nama y'ubukwe imbere yawe, natanyura imbere yawe mu nama y'ubukwe, nagera mu muryango azatwubaha. Baza twumvikane tukigera mu bukwe ukongera kuzana buriya bugoyi, sinakubwiye si bikubaho. Mwana ndagerageza kwitwararika, ariko uriya mugeni nashaka atukane, nta kibazo. Njyewe ntabwo nzema mu kazi udusuzugura. Nashaka undi mugore witonda. Washaka undi ahubwo bikarenze. Abagore babiri uriya ntabwo nabura kumushaka. Ahubwo reka nkubwire tukigera mu bukwe twagiye ahubwo twagiye.